mu myitozo yo ku mugoroba hari ingingo Francis Mbaya yagaragaje ishusho yayo bazindukiye no kumumena ariko aha ni nyuma y'umwitozo wo ku mugoroba ugurumva bategereje ababo mu Mavubi. Abahungu bameze neza kuko n'abatari bameze neza urabona ko batanguye imyitozo uravye Rafael Karaba Abdul tugize igihe kinini tutari kumwe ndavye n'abavuye muri equipe nationale y'abakiri bato nabo nyine bashoboye kuza nkabona bameze neza muri rusangi umwuka umeze neza turiko twitegurira match ya Marine. Ubu none aha umaze kugira amanota 9/9 intego iracyari gukomeza unbeaten nani yawe cyangwa biri buze byose ku munsi wa kane wa champion biraza kuba ari ibyo nyine n'ubundi intego no gutsinda intego no kugira amanota menshi ashoboka kugira dushobore gutwara championnat nibaza yuko objectif yacu mu gufata match kuri match kandi match yose dushaka kuyitsinda rero tuzokora ibishoboka byose naho match itazoba yoroshye turabizi ko Marina atari equipe yo gukina irubavu ariko natwe ubu turiko turitegura turiko turagerageza gutegura abakinyi uko bishoboka byose turabe yuko dushobora gukora amanota 3 hariyo gahunda ntiturayimenya neza ariko tuzohaguruka ejo hari hasigaye kumenya ikibuga cy'imyitozo cyangwa tuzokora ngaca tuzokorera hariya ariko gahunda dufise niyo guhaguruka ejo kugira dushobore kugenda dushike hariya abakinyi bashobore kuruhuka neza kugira natwe dushobore kwitegurira match neza. Hanyuma bibaye igihe kingana n'ibyumweru hafi 2 championnat itarimo irakomeza ubiravye nka ritme twari turiko novuga yuko kuri twebwe twari tumaze gutsinda ama match 3 nibaza yuko champion ikomeza turi muri ritme nk'ijya nziza nibaza yuko n'ikizere abakinyi bari bafise cyari gukomeza cyiyongera ariko yakiyemo ivyumweru bibiri abakiyemo ibintu byinshi hari bibasamaza natwe nk'abatoza tugerageza kugaruka kubashira muri rya mood bari barimo nibaza yuko intambamye ntizibura ariko dutegerezwa kwiadapta kuri championnat hari nibishobora nako kuba byaradufashije tugashobora kuba twara equipe y'abakinyi bamwe bari bafise imvune novuga muri rusangi nari guprefera ko tubandanyiriza kuri ritme turiko ariko nibaza yuko no gutegerezwa kwiadapta kuri calendrier ya champion sindamenya gahunda yabo byari bazoshika kugira dushobore kumenya gahunda dushobora kubaha nibaza yuko ubunyene tuvuye mu myitozo niho umuntu ashobora kugenda tukamenya byari bazoshika kugira dushobore natwe gufata gahunda yacu turabe yuko dushobora kuzokomezanya nabo tukajyanira uwavu cyangwa dushobora kubaruhurira kugira bashobore kwitegurira imikino yindi ikurikira Ganijuru aracyari ko arivuza yagize imvune nibaza yuko kuri match nta urimo sinibaza nuko kuri match kurikira tuzoba tumufise ariko turiko turamukurikirana nibaza yuko munsi y'icyumweru kimwe cyangwa 2 ashobora kugaruka. Rayon Sport isaro ry'Inyanza n'igipacyangirira rwanda no gutsinda nitwa gikundiro cyane. Francis Mbaya ati Marine ntabwo ari ikipe yoroshye gukinira Rubavu arayizi nyine arayizi kandi n'amateka n'ubundi ahora twereka ko iyo Rayon Sport igiye i Rubavu nayo ibibizi ko igiye guhura n'akazi katoroshye imbere y'ikipe erega yakwikanyiza burya noneze uyu muhungu watahaga izamu ry'Amavubi ejo bundi Arthur yose yaritashye ari iki dasanzwe yakoze football ntabwo ari formule erega ntabwo umukino yakinye neza ari uwatsinze gusa Leonida Tego Arthur ashobora kugenda rwose kakikubonamo kukishyura bikagora ishimwe Jean René agabo nziza Guilain ari mu bihe byiza atanze 2 ashobora kuyikunagamo nawe abo bose bafite abakinnyi bakuru babari inyuma babagikamba abo twavugaga Ismael baba bafite Rama bari gukinana Ndayisenga oya no mukino ukomeye byose yakanye no mukino ukomeye ariko uko byagenda kose niba Rayon Sport ishaka igikombe
ni ugutsinda marine nyine. Hanyuma rero ubwo aya makipe asoreje ku yaba iyo bakinnyi Rayon bavuye mu Mavubi urumva ntabwo ari abakinnyi avuga ngo ndahita mbazana vuba vuba turabanza turebe gahunda yabo turebe niba tujyana cyangwa se niba tuzabakenera kuri match zitaha ariko ntabwo ari byo Andre Lande yavuga ko afite Kimenyi afite Tsira afite Serumogo wafite akazi katoroshye arabakeneye byanze bikunze n'ingenzi. Hanyuma bwo tukiri muri amakuru nyine y'ayo makipe muri rusange cyane cyane iyo Rayon Sport warukomojeho turayihuza nuko irushanwa rya Made in Rwanda Cup naryo ryamaze kumenyekana uko amakipe azarihuriramo. Ni tombora yabaye ku munsi w'ejo amakipe yose yaritumiwemo kuva kuri Kiyovu Sport ya kabiri Rayon Sport ndetse na Mukura yewe na Musanze. Ku munsi w'ejo yamenyeshejwe cyangwa se yagiye kuri Ferwafa bakora inama yuko irushanwa rigomba kuzagenda. Bavamo rero batomboye cyangwa se bemeranyije ko kuko nanone kuvuga ngo tombora uko yagenze ntubimbaze bemeje ko ku itariki 7 ari nabwo iryo rushanwa rizatangira. Kiyovu Sport igomba kuzatangira ikocorana na Mukura Victory Sport hazaba ari kuwa gatanu ubwo ndetse rega ni kuwa gatanu w'igitaha kitari cyejo. Hanyuma ubwo bazakina ku isaha y'isa 10 bavamo ku isaha y'isa 1 n'igice ikipe ya Rayon Sport igakocorana na Musanze hanyuma saa moya n'igice imikino ya nyuma rero ariko si kuwa gatanu nanjye vuba kuki babishyize saa 10 na saa moya n'igice kuwa gatanu. Hanyuma rero imikino ya nyuma ubwo nukuvuga ngo izasezerera indi hagati ya Kiyovu na Mukura ikazahura n'izi izatsinda izizatsindwa nizo zizabanza gukinira wa mwanya cyumweru ku cyumweru saa 9 saa 12 n'igice izatsinze umukino wa nyuma zikine kuri finale. Ubwo bivuze ko bakruwaje gute bahere rimwe gatatu akomanya bapya uko byari kugenda kose nta cyaba ngo Kiyovu ihure na Rayon ntabwo byari ariko rero nanone dori igikombe Musanze igiye gutwara igikombe cyayo cya mbere imbere ya Rayon Sport na Kiyovu se aya ma equipe yandi yose na Musanze ni ikipe ariko yo na Kiyovu na Mukura ubundi usibye Rayon Sport yahindagurutse ariko aya ma equipe yandi yose yagumanye abakinnyi bayo rero ariko bitwereka kuri APR ko ikomeye niba bitarabishoboye ntiyabitweretse uretse ntari boyite yagenze gute oya reka nkaza ntari biharaho yagiye se yivuyemo birarangiye. Musanze ya Peter Agbevore ni bari Agbevore Ben Osen Victor Omondi daraho nibereye na Trump wayo none se Rayon Sport bazahurira mu irushanwa yo amaso bene bino bikombe yamaye ngadata bene bino bikombe nibyo ariko wireba nyine iyo yonyine reba n'izindi bene bino bikombe nibyo tuba dukangurira za Musanze reba niyo Kiyovu nayo yigarukeho igikombe ubundi Musanze kikaba icyambere Kiyovu ishobora kuvuga iti rero twebwe Rayon Sport turegera Kiyovu nibonye agakombe gacara cyareka kinyomfaguza izo kuntu byagenze mu tungu tumukuri tuzira kubi Mukura yo biragoye akora hi Mukura ya n'abakinnyi bayo 14 ariko igikombe cya Musanze nyamara dore ni iki ngiki kiri mu muhanda Musanze ntabwo ndi kuyibona Trump ibwira batana hano ntayo mabona nibanzire hano hari ingingo agomba gutangira yereka bare yuko yaba kubita akagakombe bagategereza n'ikindi gikombe cya champion abatoza bashya mu ma equipe ane za Rayon Sport kuntu zizaba zikina kuko usibye Musanze yagumanye Frank Una abandi ni bashya ni Andre Lande icyo mbivugira izi za Rayon Sport zishobora kuzajya muri iki gikombe zivuga zitari ko nta kipe yakinyo twakwizigamye tukagendamo gakeya champion iraza kubihagaze Kiyovu itarizigamye mu wagicuti kuri AS Kigali izakurikiraho izakomeza igakinwa nyuma y'iki izatangira 11 tariki 11 champion iri burangire nako burangire ku 9 umunsi wa gatatu 11 umunsi wa gatanu 11 Rayon Sport izakina na AS Kigali dore igikombe Musanze uwo mukino ntuzaba Rayon Sport ntizakina umunsi wa gatanu 11 nibwo AS Kigali izahaguruka kandi ni umunsi wa gatanu uri Kiyovu izahita yakira Etincelle kuri 16 se wakina ku 9 ukajya kwirezerva 16 bare hafi Kiyovu ifite na squad iyo minsi yose binyuzemo gusa icyo nemera cyo Musanze ifite ubushobozi iki gikombe Musanze kiri mu muhanda iragiye gukana kandi doraho niyicariye Rayon Sport na Kiyovu nizitatwereka umukino mwiza kuri finali abantu baratinye nizitatwereka match nziza kuri finali zizongera kubesha abantu batinye cya champion nawe ngo kiri ku muhanda Agbevore ni baraga Benevore gusa Musanze ifite attaque nziza rero ndetse no kukubwira Rayon Sport na Kiyovu nizitatwereka kuri finali ntizinabeshye ngo zizarashaka champion ahangane nizo zigomba kubigaragariza
iyo Musanze umbwira iyo Mukura nta makipe akiri kwishakisha. ari hari ingingo Ariko ari nakubwiye ko André Lande ibikombe byo gukuranamo- bose barabizi ko ibikombe byo gukuranamo burya mushobora no kugera mukanganya ubusa ku busa mugahita mucapa penaliti ntari bisi Steven izo Akabaza. penaliti nazo niba udashobora kuhagarara neza ngo uzitsinde witwa Rayon Sport menya ko Nta turi kosa. kugucishamo ijisho. oya ubu rero urumva Kiyovu na Rayon ni mugiye gushyira igitutu kuri hari ingingo oya Aragihorana. ashobora kumujyaho aragihorana kimuhoraho na shampiyona itaratangira abagifite igitutu cyo ntabwo ari gishya. ndakibona muri Musanze urumva kuri Musanze burya bihera no mu kandi byaba ari ibirori bikomeye bihera no mu myumvire Leonida Musanze na Mukura zidatwaye iki gikombe nta muntu wabaveba nta gitutu kiri kuri Musanze ngo ntiyatwaye icyo gikombe. nta wabaveba Mukura nta gitutu ifite n'abakinnyi ba cumi Yenda na bane. Trump icyo nshaka Ibintu byagenze kuvuga, gute? nta wabaveba Trump nk'uko ashobora kuvuga ati nabahaye byose nta wabaveba- aka gakombe mwari nta kukazana wabaveba nk'uko mubivuga ariko se nanone ku rundi ruhande iyi kipe ntiyagatekereza ikavuga iti cya shampiyona kiratugora n'icy'amahoro biratugora Okay. uwakwikamata tukiyandayanda tukazana imbaraga zacu zose Nyine ubundi- tukagatwara natwe tukagira igikombe kitwandikwaho ko Reba twandika. noneho abakinnyi ba Rayon Sport bazi ko uyu munsi babanye n'abafana babo neza kubera ko amanota ari 9/9 n'umutoza hari ingingo bakajya muri icyo gikombe bagatsindwa yenda bageze kuri finali cyangwa wenda batsinzwe ku aya mukino wa makipe- mbere bazi ukuntu baba batekereza kandi bazi ko babayeho kubera abafana. icyo mbabwiye ni uko Musanze nyirangiye igikombe kibereye aho ngaho izi za Kiyovu na Rayon zo zihora muri pressure zihora ku gitutu cy'abafana André Lande nawe arabizi ko iki gikombe cyamufasha kudemara n'abayovu Rayon Sport na Kiyovu hari ingingo n'ibyo bibazo bya ekonomi biba bivugwamo abafana eh. bakavuga bati by'umwihariko wa mugani bahuriye na Rio akayita ikagura ba bandi bagononwa cyangwa nk'abo ngabo nk'uwo ngo wakoranaga na Kiyovu ari no muri bodi ubu ngubu akaba ngo yaba arimo kuyigambanira kandi yari muri bodi yayo nawe abamo akongera akagaruka hari ingingo nawe iyo ikipe irimo yitwara neza abamushoraho umuntu muri Rayon Sport wagabanyuka cyamufasha kugendana n'abareyo kuko ntabwo ushobora kuvuga ngo hari ingingo iki gikombe aragifata minenego kandi imikino ya gishutu ubwayo warabibonye uburyo ayikanira puresha y'abareyo uburyo ibimeze urumva rero Kiyovu Rayon Sport zirahabwa amahirwe ariko nanone nkavuga ni yewe na Mukura idafite abakinnyi ku munsi wa gatanu Mukura iki gikombe ni cya Musanze ku munsi wa gatanu Mukura izasura Sunrise kuri 14 urumva Mukura yo gukina kuri 7 ku 9 kuri 13 babakinnyi nibazaba batarandikisha ho byagorana pe Mukura byayigora ni imikino yegeranye isaba rotation ndetse ugakomezanya na shampiyona Mukura bisa nkaho byayigora ariko kuri Musanze ubundi gutwara iki gikombe nicyo ushobora kuriraho imyaka yawe yose kuko iyo umaze nturatwara shampiyona nturatwara icy'amahoro byibuze ukavuga uti hari igikombe cyarimo iyo Rayon Sport kirimo Kiyovu ndagitwara ngitwarira i Kigali kuri regional ikindi kiyongeraho Musanze ifite abakinnyi beza ifite abakinnyi bakuru ba Imran bayipfuritse mu rujoro rukabije samoya n'igiti ifite ni ikipe itanga challenge twarabibonye kandi noneho ntabwo yigeze ihindura cyane iracyafite babakinnyi bayo yongeyemo na Elema iracyafite ya staff yayo ni ibintu bishoboka rwose ko yagitwara ubwo nguko uko imikino ipanze wenda tuzanabigarukaho n'amategeko muri rusange n'ibindi n'ibijyanye n'ibihembo bavuga ko nk'ikipe ya mbere ishobora guhembwa miliyoni 5 ikipe ifite abanyamahanga 7 ishatse ntiyabonagamo ibyo byose nibyo tuzabaza amategeko niba bazakurikiza amategeko ya shampiyona cyangwa se n'ibindi byakabaye